ngo niryo ryabazaniye jenoside, ariko ni mu byizingazinge mu rugunyirire hakurya bo ntaco barabimenyaho baba bafashe uyu munuko twebwe twarambi wandi wacu kuvuga ati abanyamurenge ntituri abanyamurenge turi abanyarwanda turi abatutsi byaba bifitanye isano n'intambara iri muri Kongo ubu nyine intambara iri iwacu numva ni ya ideoloji ya James Kabarebe yavuze ngo abanyamurenge ni abanyarwanda ngo bagize isoni zo kwiyita abanyarwanda nkiyumvana kandi nabitakwira avuga ngo kuba aba bayobozi bombi basa n'abari umwe ari gukurura ukuboko undi agakurura ukundi ati aba n'abanje n'abanje bifite inyungu ki igihugu cy'u Rwanda bifite inyungu ki igihugu cya Kongo mu gihe bose bavuga ati uyu ni uwanje undi tuyu ni uwanje uyu mukuri ndagira bitewe n'uko dufite umuntu wicara akavuga ngo uyu n'abo umwanzi wanyu igihe yari inshuti yanyu imuhira TV gihari ibyo ni izi n'indi nteruro iziyongera kuri CV ndumukongo mani murenge ku mutima ndashaka mani ibyo ubona si byo gukina In power silent, yet all our people are dying. Save our people, save our children, save our mothers, save our sisters, save our brothers. Save our fathers, save our people, save our friends. Anybody's got a brother, anybody's got a father, anybody's got a son. Number, Zizashira, Zizashira.
shuti ba vandimwe turabiyegereje yini mwira TV nk'ibisanzwe reka tubashimire mwe mudasubira gukurikira ibiganiro byacu aho muherere hose nk'ibisanzwe rero muri kumwe nanje Emas Mwizi wategura kino kiganiro kandi cyo kibageza nk'uko bisanzwe uyu munsi rero tugiye kuganira n'umutumirwa dusanzwe tuganira ariko harashize igihe tutaganira reka tumwiyegereze abaramutse hanyuma ndakeka benshi mushobora kuba mumuzi hano ku Imwira TV ariko reka abaramutse hanyuma twinjira mu kiganiro cacu ndeze tunababwira nico tugiye kuganiraho ninde rero tugiye kuganira amakuru y'iminsi derukanye mu gihugu twabonye n'umwanya wo gukora ikiganiro niho namaze kubona umuntu ageze wabo uburyo azaba bisi mwarashitse amahoro muva ikinjaza natwe twashitse amahoro takibazo twebwe ubu nyine akazuba kakagarabanuka ko turagenda dusatira igihe cy'imbeho y'izuba ntabwo ari nyinshi twebwe dufite abagenzi benshi pe Atwebwe riraho si ryinshi kandi si rike. Tumba mwebwe bitoroshe. Aya no kwihangana kabisa. Urakoze reka rero twinjire mu kiganiro cacu kuko twabivuze ntabwo turagerageza uburyo bwose tutaza gutinda manyota tuvuye mu kwanama ikiriyo cyangwa se mu kwibuka abanyagatumba wabonye byaragenze gute byarakozwe muri Amerika aho umunyamurenge wese ari ubona byaragenze gute muri rusange muri rusange ndabona bisa nk'aho byakozwe neza kwibuka ndetse no gushakisha ubutabera ku bantu bacu bagize imyaka mirongo itatu igihe ariko kugeza uyu munsi abahishe bakaba bamwe bivuze bagihari bigegebya n'abandi bataramenyekana bataratakirwa bamenyekane hanyuma bashikirizwe ubutabera rero kwibuka ni ikintu kimwe ariko no gusa kandi kwibutsa abafite gushinga ko aba bantu bitwa babishe bagomba gufatwa bagahanwa nacyo ni ikindi kandi ntekereza kuko aho bagiye bibuka hose bagiye bavuga kuko dukeneye ubutabera bariya ziriya nkozi z'ibibi zisha abantu mu gatumba zigafatwa zigashyikirizwa ubutabera muri make ntekereza kuko byakozwe nk'uko byari biteganyijwe gukorwa rero icyo dutegereje ni resulta y'ikizavamo muri uku kwibuka kandi ubona ko abantu bagerageje kubikora kandi nizera neza kuko bizakurikiranwa kugeza bakoze ariya mahano bayajyojwe urakoze cyane mu kwibuka hari indi nyito abantu bumvishije ati mu kinyamurenge ntitwakagombye kuvuga ko ari ukwibuka ati abibuka bibuka ikintu cabaye kitafite wenda gusubira cyangwa se kitazosubira atari ko twebwe turibuka gute kandi n'ubu tukiyatwicwa atahubwo twokoresha kwanama icyo kintu wewe nyito wumva wabyumva gute turibuka abapfuye imyaka mirongo ibiri ishize n'abapfuye mbere yaho tukanamira abapfuye uyu munsi ntekereza kuko kwibuka ni ukwibuka ugize igihe yarapfuye naho kwanama ni ukwanamira uwapfuye ubwo ngubwo ntekereza kuko imvugo yo kwibuka
yakoreshejwe ni niyo mvugo nziza tutibagiwe kuko n'abandi bari ko bapfa none tugomba kubunamira rero tugomba kubunamira abapfuye abamaze abapfuye ubwo tekereza ko wenda bimwe biri mu kahise ibindi bikaba ari ibintu biri muri preza ni pase na preza pase ni ukwibuka kandi abantu bageze imyaka 20 barapfuye kwanama ni ukunamira abapfuye ubwo rero byombi bigomba gukorwa muri iki gihe kuko birahari ariko twibuka abapfuye icyo gihe tukanamira abapfuye ubunyine muri nje numva ariko izo mvugo zibiri zitandukanye. Urakoze cyane. Hanyuma rero muri uku kwanama no muri uku kwibuka wenda ndabikoresha byose benshi bagiye bavuga ati umwanzi wacu yatangiye kera abo twaza twibuka bazize genocide ndetse nawo twaza twanamira ati izi ni umwanzi w'umunyamurenge watangiye kuva kera bwana manyota urahamya ko cyangwa se nawe uremezanya n'abavuga ko ico abo muri 60 bapfuye ndetse na nyuma yaho hari uwo mwanzi dufite na bugingo n'ubu ngubu bamwe bazabanamira yasobanura cyane ikintu kibazo cyiza kandi kitugoye gisaba kuko tugomba ku sinzi urwo rurimi kwicarira ikibazo no kugihagurukira kimwe muri ibyo ngibyo ariko ntekereza mbere yo kugihagurukira kuko tugomba kubanza kucicarira tukagitekerezaho umwanzi wacu ninde ntekereza kuko dufite ikibazo cyo kutamenya umwanzi wacu ngo ninde rimwe na rimwe tukifatikanya n'umwanzi tukarwanya uwo ba inshuti yacu ubundi ugasanga twarwanyije inshuti yacu kuko bisa nkaho dufite abantu baturebera bakatubwira ngo uyu ni umwanzi bitewe n'inyungu zabo cyangwa bitewe n'ibyo bapfa n'uwo muntu ubwaca bakatuzanira umwanzi wacu bakatubwira ngo uyu nabi inshuti yanyu mutigeze mukora reconciliation mutigeze muganira yari asanzwe ari umwanzi wanyu ariko kuko azanwe n'umuntu runaka akamubahereza namwe mugahita mwemera ngo nukoreka mukorane nawe kandi muzi kuko ari umwicanyi wabishe kandi nta reconciliation mwageze mukora n'uwo muntu icyo kintu rero kizatumara kandi tuzakomeza duhure n'ibibazo mu gihe twenyine tutarishara ngo tudetermine tuvuge ngo uyu ni umwanzi wacu uyu ni inshuti yacu wenda birahinduka nta mwanzi uhoraho nta n'inshuti ihoraho ariko nibizoza bihinduka ari twebwe tuzatumenya ngo birahindutse uyu wari inshuti yacu abaye umwanzi wacu n'uyu wari umwanzi wacu abaye inshuti yacu icyo gihe akaba ari twebwe twenyine nk'abanyamurenge tudetermina tukamenya inshuti tukamenya n'umwanzi ariko twanyuze mu bihe bikomeye bituma umwanzi wacu twari tuzi watumazeho ibintu abandi bantu batari twebwe bataganiriye nawe batazi yaturutse bakamutuzanira ngo natubere inshuti unatubere incungu tukemera bwaca bigahinduka ngo natubere umwanzi akatubere umwanzi ugasanga turi mu bihe bigoye byo kutamenya ngo umwanzi wacu ninde n'inshuti yacu ninde mbivuze gutyo abantu bogira ngo none mvuze amagambo gusa ntaho byabaye kandi nyine ni ibintu bitumvikana kumva ngo umwanzi wawe undi muntu araje arakubwira ngo uyu ntakibaye umwanzi wawe wabaye inshuti hanyuma ngo inshuti yawe ntikibaye inshuti yawe wabaye umwanzi bitarabaye ukabyumva wuvuga ngo izo bintu ntibyo ariko twebwe byarabaye n'urugero rutoya ngiye gutanga kugira ngo mwumve kuko ibyo bintu mvuga byabaye hanyuma noneho biduha umwanya wo kugira ngo noneho twenyine nk'abanyamurenge twicare dutekereze tumenye ngo umwanzi wacu ninde n'inshuti yacu ninde nsubiye inyuma rero kugira ngo mvuge ibyo bintu byatubaye aho abandi bantu batuzaniye umwanzi wacu ngo natubere inshuti ngo hanyuma inshuti yacu nitubere umwanzi twebwe ni amateka twumvishije ariko
y'ibyabaye byabaye habaye intambara ya Pierre Mulele yabaye muri za 64 kuzamurukageza muri za 68 umuntu wari uyoboye ingabo muri karere k'iwacu donc fizi mwenga ubira n'umugabo bita Laurent Désiré Kabila yishe abantu anyaga inka akarera aragasenya abantu b'iwacu bose bo muri ho plateau barahunga uwa nyuma yitsi baraka undi yika muri plate inka zose ziraribwa zirashira abantu barapfa kutira gushira n'abandi baza kwicwana za bwake n'ibindi uwo ni Laurent Désiré Kabila wari uyoboye za ngabo zakoze ayo muhano yose Mobutu afata imbunde azihereza abasirikare biwe ahereza n'abaturage biwacu arababwira ngo nimwongere muzamuke muje gutura za 68 abantu bari barenze za minembwe za mibunda mirimba ahantu hose iri haruguru harongera haraturwa Kabila arahunga arira muri Tanzania aragenda kuva icyo gihe habaye ejo bundi muri 96 nta munyamurenge wa rekonsiliye na Kabila nta wavuganye na wa wundi muri 64 kuzamura wanyaze akica agasenya barasaba baramuzana ngo natubere inshuti ngo agiye kutubera umukombozi ngo ugiye kudukombora ngo tumufashe ngo twirukane ubutegetsi bwa Perezida Mobutu. Perezida Mobutu wa wundi waje akatanga ingabo n'imbunda ngo duture tuje mu gihugu undi muntu ngo ubwo bakoroganye nawe batarimo bumvikana aragiyaza na Kabila kuko azi ko Kabila ari umwanzi wa Mobutu araje aramuduhekesheje twebwe nta reconciliation twigeze dukora agifite n'abakobwa bacu yajanye atagabwe mateko no undi muntu gusara mutuzanira turamuheka turamujana ariko Mobutu wari inshuti yacu niyo intambara yatangiye hayitwe abanyamurenga ariko abari Kinshasa yarabagumanye nta n'umwe yishe abari Lubumbashi nta n'umwe yishe abasirikare barahunze Kalemi banyura muri byura mu baturage ntawe bishe ndetse mugabo n'abasirikare bafatiwe mu gatoki barabajanye babageze Kinshasa ntiyabica kandi hayumva ko intambara ari iy'abanyamurenge n'iryo zina yari ariko wa wundi batuzaniye kujya batuzaniye Kabila igihe ciwe bamuhindutse bavuze ngo nawe nitumuhindura umwanzi tumwita umwanzi nta muntu wasigaye Lubumbashi nta muntu wasigaye Kinshasa nta muntu wasigaye Kisangani nta muntu wasigaye mu maprovense yose yo muri Congo usibye muri Sud-Kivu abandi babashije kurokoka nabari ko biruka bakinjira Zambia abandi bakibuka amashamba yose badafite n'ibirato iyo ni example nto ya ntanze yo kuvuga ngo yanyu akababwira ngo uyu nabe inshuti yanyu mu gihe yari umwanzi wanyu mukemera igihe rero twe twenyine banyira ikibazo tutaricara ngo tudetermine ngo tuvuge ngo umwanzi wacu ninde n'inshuti yacu ninde turacyari mu kaga gakomeye ari nibyo uri mu kubona uwo bakoroganye wese n'uwo muntu aramuzana akavuga ngo nimumwinyangire marigire ni uwo muntu nta kibi tumubonaho nta cyaha tumubonaho ariko kubera kuko yakoroganye n'udetermine umwanzi wacu n'inshuti yacu tugahindukira tugatangira tukamwaka rero igihe kirageze cyo kuvuga ngo nitwe twenyine tugomba kudesida tukavuga ngo umwanzi wacu ni uyu nguyu n'inshuti yacu ni iyi ngaho rero ikibazo kiri gikomeye. Urakoze cyane uvuze gutyo. Urashobora kutemezanya n'abantu benshi mu gihe bavuga ko umwanzi wa mbere dufite ari abaturanyi babitwagize kuva igihe cya Murere nkuko wabivuze haba abaturanyi nibo batwishe
ababembe abapfu rero nabandi hanyuma ukavuga ngo nundi muntu watubwiye umwanzi wacu gute kandi kuva ico gihe kuko ushize twaza twumva abanyamateka bavuga ati kuva igihe cy'abakoloni igihe twicwaga kugeza na bugingo n'ubu ico twicwa igituma twicwa turazira gusa ikintu kimwe uko dusa umva bitahabanye nuko uvuga uko dusa niko twari dusa umva ikibazo cy'abakoloni cyo nyine kugabura umuntu kuri y'abakoloni birani ibintu byo kugenda bateka y'abana ariko ngira ngo uwavuze gutyo barana mubiye undi numvishije avuga ngo duheruka amahoro ngo igihe cy'abakoloni kandi ari nawe nemezanya nawe naho ibyo kuvuga abakoloni ntitukaza twumva abandi bavuze amateka yabo ngo tuyasanishe na yacu ngo natwe ngo igihe ngo zatange igihe cy'abakoloni ngo bakati imipaka nabi ngo bagira gute ngo ibyo ngibyo ntaho bihuriye n'ibibazo dufite ubu nyine nimba hari abafite amateka y'igihe cy'abakoloni aribo babateje ibibazo ntabwo ari twe ntabwo ari twebwe twebwe nta kibazo dufite gituruka ku bakoloni n'ibyo twoba tugifite ni ikibazo kiri ya generale muri afurika yose paritaje ya afurika ariko ntabwo ngo natwe ngo tujye gutangira amateka yacu ngo tuvuge ngo ku bakoloni ari umusaza numvishije umusaza ukuze aravuga ati twebwe duheruka amahoro igihe cy'abakoloni bo ikibazo cy'abaturanyi icyo ni cyo kibazo dufite kugeza n'uyu munsi dufite ikibazo cy'abaturanyi duturanye kandi icyo nza nkisobanura buri gihe ikibazo cy'abaturanyi iyo amoko abiri aturanye iyo hatabaye imbaraga za leta ayo moko agomba kumarana urugero rutoya nza ntanga kandi mpora nduvuga buri gihe hano muri leta zunze ubumwe za amerika iyi leta ya amerika ije gaje zikagira indege nkeya abirabura n'abazungu sinzi kuko hari uworamuka ni ukuvuga ngo ikibazo kiri hari iwacu ni intege nkeya za leta na cyangwa se amarejime yagiye haba uko yagiye agira intege yagiye igira intege icyo kibazo nticyabaye iyagiye igira intege nkeya icyo kibazo cyarabaye ni ukuvuga ngo rero icyo kibazo ni ikibazo kireba ubutegetsi nibwo buzi bugomba kumenya icyo kibazo cy'abaturage naho abaturage si n'uvuga ngo ababembe ni abagome cyangwa umuvuge ngo abapfu rero ni abagome cyangwa umuvuge ngo abanyamurenge ni abagome twese ayo moko yose ko ari atatu baba ababembe bafite abagome n'abantu beza baba abapfu rero bafite abagome n'abantu beza baba abanyamurenge bafite abagome n'abantu beza ariko abo bose kugira ngo babane mu mahoro ni uko bagomba kuba leta ibahagarara hejuru ikabategeka amategeko bakabana kubw'amategeko n'ubwumvikane ni ibihugu byinshi ku isi bifite amoko menshi ntibabanye kuko bakundanye ariko babanye kubera kuko bubaha amategeko ya leta bivuga ngo ibibazo iwacu byagiye biterwa no ko leta zigenda zijegajega noneho igihe leta zajegajeze ugasanga icyo gihe nicyo gihe ibibazo bibaye noneho rero twebwe ikibazo tuba tubwira urabona muri 64 habayeho kujegajega ubutegetsi guverinoma zari zihari kugwaho kwa premier ministre Emery Patrice Lumumba ndetse akavira mu rugo rwiwe mu butugu kubita kudeta akasavuga ibyo byose wumvise kuko habayeho kujegajega k'ubutegetsi ngo habeho kujegajega k'ubutegetsi hazuvukamo intambara za ba Pierre Murele ari cyo gihe Kabila yari ayoboye ingabo hariya ni cyo gihe iwacu hasenyutse kubera ko ubutegetsi bwajegajeze haza kuza ubutegetsi bwa perezida Mobutu ngo bumare gushika burasubiza busubiza abantu aho bari batuye baratekana kuva muri 68 ukazamura ukazagenda ukazageza muri za 96 Mobutu yari yaragerageje kubanisha amoko yose mu maguru abantu bose baba ababembe bubaha abanyamurenge abanyamurenge bubaha ababembe abapfurero bubaha ababembe n'abanyamurenge abanyamurenge bubaha abapfurero gutyo turabana muri iriya misozi muri iriya migi twari tubanyeho neza tekereza ko njyewe igihe natangiriye kumenya ubwenge ntabwo nigeze mbona
abantu bicana mukuru rwego barimo bicana uyu munsi. Ibyo byabaye igihe nyine hariho iryo jegajega ry'ubutegetsi muri za 64. Ariko Mobutu amaze gufata igihugu agerageje kuzana amahoro aratuza. Ariko kuva muri 96 aho habayeho kuvuga ngo bakuriyeho ubutegetsi bwa Perezida Mobutu. Nicyo gihe ibibazo byatangiye. Umwanzi wari warasenyeye abanyamurenge akabanyaga akabambura yitwajije imbunda niwe twahetse kandi turagenda tujya kumukurisha Mobutu. Naho nibwo ibibazo bizingiye. Naho kuvuga ngo abapfurero n'ababembe ngo n'abanyamurenge ngo barangana. Ubu se wambwira ko abapfurero n'ababembe n'abanyamurenge aribo bangana urwango rurenze urw'abazungu n'abiraburano, aribo bangana urwango rurenze abahutu n'abatutsi mu Rwanda? Siko bimeze. Ikibazo rero cyabayeho hagati habayeho absence y'ubutegetsi ngo habeho absence y'ubutegetsi ayo moko arunga asubiramo, ariko ubutegetsi bugize imbaraga bugategeka abaturage kubana amahoro. Ndizera neza kuko babana amahoro. Urakoze cyane. Hari abandi bavuga ati icyo tuzira nuko dukomoka i Rwanda kandi batwica batuvuga ko turi Abanyarwanda ati tutaye iwacu mu Rwanda. Abandi ati nuko turi Abanyarwanda kandi turi Abatutsi. Nicyo ngicyo tuzira kuva na kera. Abanyamurenge ntabwo ari Abanyarwanda. Nuvuga ibyo ngibyo n'ubugome buba buri murimwo cyangwa hari ibyo bararekeye kugeraho, ariko abanyamurenge ntabwo ari Abanyarwanda, ntibanakomotse i Rwanda. Nza numva amagambo menshi abantu benshi baza bavuga, ariko ntarakomeza mvuze iri jambo nzi kuko no kwemezanya n'abanyamurenge bose. Ijambo rivuga ngo ntabwo abanyamurenge bagiye muri Kongo, ahubwo Kongo niyo yasanze abanyamurenge. Iryo jambo uko ndivuze gutyo tekereza kuko nta munyamurenge n'umwe waripinga, n'abantu bose baba historiye baza amateka nta n'umwe wahakana kuko abanyamurenge Kongo itaje ibasanga hariya. Mvuze rero ngo Kongo niyo yaje ibasanga, nta munyamurenge wagiye muri Kongo. Tukemezanya namwe mwese muvuga kuko koko nta munyamurenge wagiye muri Kongo, ahubwo Kongo niyo yaje ibasanga. Aba bantu rero bavuga ngo hari abanyamurenge baturutse i Rwanda nibo bibesha. Ni ukuvuga ngo aba banyamurenge baturutse i Rwanda ntibagiye muri Kongo, kuko bwa mbere twese twemezanyije kuko umunyamurenge atagiye muri Kongo, Kongo ahubwo yayenze iyo musanga. Rero aba bavuga baturutse i Rwanda ntabwo bageze muri Kongo bashaka ikindi gihugu barigitiyemo. Ni ukuvuga ngo aba bantu bavuye mu Rwanda ntabwo ari bari abanyamurenge bari hariya, kuko abanyamurenge bari hariya ntibagiye Kongo, Kongo niyo yaje basanga. Noneho rero aba rero bavuye i Rwanda bashaka ibindi bihugu bagiyemo, ariko ntabwo bagiye muri Kongo, kuko abanyamurenge ntibagiye muri Kongo, ahubwo Kongo niyo yaje basanga. Tekereza ko icyo kintu kirumvikana, kirasobanutse, uramuko kakigiramo ibigira nkana, ariko ni ikintu cyumvikana kandi gisobanutse. Tegera ngo ngitangira kuvuga mbere kuko abanyamurenge batagiye muri Kongo, ahubwo Kongo ariyo yaje basanga, nemezanyije hafi na 100% y'abantu kuko ariko byageze. Ariko wenda mvuze ngo abavuye i Rwanda ntibagiye hari iwacu, hariho batangira gutora mu buyo ngo bandere. Ariko ukuri kose uvuze ngo nta munyamurenge wagiye muri Kongo, ahubwo Kongo niyo yaje basanga. Abo bavuye mu Rwanda rero bagiye ahandi, ntabwo ari muri Kongo bagiye. Rero umuntu wese ushaka kugirira umunyamurenge nabi azamugirire nabi akoresheje iyindi teru cyangwa iyindi jambo cyangwa iyindi nyito, ariko atavuze ngo umunyamurenge akomoka i Rwanda, nta munyamurenge ukomoka mu Rwanda, ahubwo abanyamurenge ni abakongomani b'inkomoko. Kandi ntawuzi ugira inkomoko zibiri, inkomoko y'umuntu iba imwe gusa. Abo bandi baje mu dutorera nzamba bakaje gushakisha izindi nkomoko,
abo bafite ibindi baba bakeneye ariko icyo nzi umuntu wese kuri iyi si agira inkomoko imwe kandi umunyamurenge ni umukongomani w'inkomoko ni umukongomani d'origine nta muntu uzugira origine zibiri rero uje kugutuka nta gutorera abantu bavuga ibyo bashaka bakatwita abo bashaka ariko umunyamurenge nta handi yakomotse inkomoko y'umunyamurenge ni muri Congo gusa hatagira ahandi izo rero baba bavuga ni nka wa mugani bageze batwigisha wa ya msisi na ya ntama yabwiye umuntu ati intama ati warandutse intama ati cyewe ngo tukaryare ya msisi ati si ce n'est pas toi c'est quelqu'un de ta famille ati niba atari wowe ibyo ari byo byose ni rero abashaka kutugirira nabi nti wowe uko bagira niyo tubahakanira bazavuga ati ke nimba atari mwebwe hari abandi bo muri famiye yanjye ariko kuri guhari icyo ni ikintu gusa baba bavuga kandi numva twebwe kitagomba kuja ku mitima yacu ngo tunagitekerezaho cyane umuntu yo kwita uko ashaka ariko wowe ni uwo ugomba ko witwa twebwe turi abakongomani d'origine nta yindi origine tubwira nta ya kabiri nta ya gatatu kuko abantu bose ku isi buri muntu wese agira origine urakoze hanyuma biterwa n'iki ubu nyine hariho ikintu abantu b'abapotre abantu b'abapadiri abantu bafite ijambo ku banyamurenge bumvisha abantu ko bakomoka i Rwanda kandi urabivuze ati hari ijambo nuvuga nkemezanya n'umunyamurenge wese ko Congo yaje dusanga muri Congo ni politiki iri ahangaha n'ibindi bintu bishakwa nuko badasobanukiwe cyangwa se batazi ko Congo yaje idusanga muri Congo nuko batazi ko origine y'umunyamurenge ari muri Congo niki kwiki kintu kiri ku rundi rwego n'ibindi hari mu gihe n'umushyiriro wabisobanuye neza yavuze ati abantu kuko muje kuneka abantu kirwamo bavuga ati ijambo rya mbere ijambo z'urenba aho narivugiye n'igihe narivugiyemo n'icyo ryarijya wenda n'umubwira ati hari umuntu numvishije ari muri Congo avuga ibi ngibi cyangwa se bitandukanye n'inzovu zivuga ko umunyamurenge w'inkomoko yiwe ari ahandi atari muri Congo ubwo wenda twakora iyo deba tukabidisikitaho ariko nimba yarabivuze ari ahandi noshingira kuri uyu mugabo wavuze ngo murebe aho nabivugiye n'igihe nabivugiyemo n'abo nabibwiye icyo kirasobanutse kandi yasubije ikibazo cyiza cyane gihita kirangiza ayo magambo yose ntekereza kuko wenda ibyo bibazo mbajije abo bantu babivugiye ni bande bari kubabibwira bavuze cyane cyangwa icyo kiroroshe cyane tuba tureka guterana amabuye kandi tuzi impamvu yatumye bavuga uko nguko babuze urakoze cyane bitewe n'intambara ziri mu gihugu cyacu ibi bintu tuvuze kuvuga ati abanyamurenge ntituri abanyamurenge turi abanyarwanda turi abatutsi byaba bifitanye isano n'intambara iri muri Congo ubu nyine intambara iri iwacu hari n'abategetsi b'ibihugu bari mu turirango baba bajya kurahira aho kuvuga ibyo bari gukora mu buyobozi wabo bakavuga ibyo bazakora muri Congo urumva kuko Congo irimo ibibazo byinshi n'amaso yose nigeze gukurikirana perezidante wa Tanzania avuga ngo isi yose ibihugu byose ko birarwanira kujya kwinjira muri Congo ni ukuvuga ngo rero amagambo menshi avugwa hariya muri GRALAC cyangwa muri East Africa bose batera berekeza muri Congo kuko Congo buriya
ni umurima w'isi isi yose niho ihayireba ntibiyitera imbuto ntibihinga ntibigira gute ni ukuvuga ngo amagambo yose wumva nyine asa n'ashaka gukwega ibibazo muri Congo nk'ifumbire bariko bateramo biterwa n'iyi ntambara n'iyi situation abantu barimo ntabwo bivugwa ngo niko biri ahubwo bivugwa kugira ngo bibyare ikindi kintu kizamura tansiyo z'abantu ariko abantu rwose nje numva tworeka guterana amabuye tuza tubanza twitegereze ikintu umwanya cavuzwemo naho cavugiwe nabo cyari ko kibwiwe icyo gihe nabo tuzahera duterana amabuye twenyine ngo naka yavuze gutya ngo naka yavuze gutya ngo urabona ngo ukure ngo yakugute no banza ureba yari yarahagaze nawe yari kwabwira usubira ugaruka inyuma ureba bahavugiye ukuri kose hahantu nimba bagihari kugira ngo rero uvuge ngo runaka kubera iki atavuze gutya kandi akuzi ko naka we yakuvuza hari ntaco yabaye ariko dufite ingero tuvuga ngo naka yavuze ukuri uko kumeze ntitukimufite uyu munsi ntahari iyo yivugira nk'uko nk'uko ngo tube tumufite uyu munsi wenda igihe cozogeze kubera ko ukuri kwari muri we yari akubise akongera akakuvuga ariko umuntu baramubajije atetse ni bande barimwo babisha akavuga ati ni bande se ahubwo batarimwo batwica ubwaca ntimusubiye kumubona ubu ngubu akaba aragiye ubwo asukaje kubwira uwundi ngo yaye uvuga kwa kundi wa wundi yavuze tukamubura rero hari ibivugwa bitewe n'aho byavugiwe bitewe n'abo byari ko bibwirwa ibyo ngibyo tugomba kuzumva gutyo tukaza tumenya ibintu n'igihe byavugiwemo n'aho byavugiwe kugira ngo tubashe kubijajinga atari ukuvuga gusa ngo ijambo ryose rivuzwe ryari muri mu gihe cyiza cyo kutarebye aho ryavugiwe n'abo ryari ko ribwirwa tekereza ko ari ayo ayo mwumvishije ameze nk'aya tugomba kudufata umwanya muremure bitewe n'aho yari ko asande dutangira ikiganiro watubwiye ati umuntu araza akatubwira ati niwe mwanzi wacu tugafata uko nguko uyu yarigeze kudutabara uyu yahindutse umwanzi ninde rero ubu nyine ugomba kutubwira umwanzi wacu ninde ugomba kutubwira umukunzi wacu ninde twobibaza ninde uwo tuje imbere akatubwira ati uyu nguyu arababesha ntekereza kuko dufite ingeri zose zikenewe kugira ngo dutere imbere kugira ngo umwanzi wacu ngo uyu ni umukunzi wacu tutiriwe dutegera ku bandi bantu baturutse hanze kugira ngo aribo batubwira la kominote yacu twenyine turihagije twenyine dufite ubushobozi twenyine dufite ububasha cyane cyane abari mu gihugu cyane cyane abari mu butegetsi kandi kadufite abantu mu nzego zose muri egizegitive muri guverinema ya madame Judithe Samina dufitemo abantu muri parlema dufitemo abantu muri arume dufitemo abantu mu nzego zose z'igihugu zitandukanye dufitemo abantu tugomba kumenya abagomba kudeterimina bakavuga ngo uyu mukonsidere nk'umwanzi wa kominote yacu uyu mukonsidere nk'inshuti yacu ntabwo rero uwo hanze ariwe ugomba kwicara ngo dutungire urutoki batubwire ngo uriya ni mubi ni mumwange uyu nguyu ni mwiza ni mumukunde muzi n'ibibi yakoze imbere n'ibyo wenda agamije kuza gukora uyu munsi niyo umuntu yoba umwanzi akaba umwanzi wanyu ariko mukicara nawe mukaganira mukavuga ati dore wadukoreye aya makosa n'aya n'aya ariko tugiye gufatikanya kubera izi mpamvu ndetse n'izindi ibyo birumvikana ariko gusa batarakuzana umuntu ngo mubaterekeho
ngo uyu nguyu ni mumugira inshuti ngo uyu nguyu ni mumugira umwanzi imihindi isitwari ngo yongere yirepete nk'ibyatubayeho muri 1996 tukajya guheka wari waratumaze tukibuka n'uwaturengeye uko mbona uko bisa nuko kandi isitwari igiye kwirepeta nitudaharamuka turebye neza ngo twitegereze ngo tubashe gushishoza ngo tumenye ngo ntabwo twigeze twirekonsiliya n'uyu muntu none tugiye gusa kandi gufatikanya nawe icyo rwose tugomba kujanga wenyine tukimenyera umwanzi wacu tukimenyera n'inshuti yacu ngo ni igihe urakoze hanyuma rero ninde niki tubura kugira ngo twigenge niki kibura kugira ngo tumenye umwanzi wacu tumenye n'umukunzi wacu icyo tubura ntekereza kuko ari ukwibesha donke tuza twibesha hari ikintu kimwe twashatse kugenderamo cyane kidutwara umwanya muremure isi ubu nyine niyo dufitanye ibibazo n'abaturanyi bacu duturanye ariko abandi nk'abaturanyi bacu barimo abarundi abanyarwanda buriya nabo bagira amoko abahutu n'abatutsi ariko iyo urebye mu Burundi umuhutu ushigikiye ubutegetsi buhari ni inshuti y'ubwo butegetsi n'umututsi ubushigikiye ni inshuti y'ubwo umuhutu utabushigikiye n'umwanzi n'umututsi utabushigikiye n'umwanzi cyo kimwe no mu gihugu cy'abaturanyi cyo mu Rwanda iyo bakeneye no gukora muri ibyo bihugu bakeneye gukora imigambi yabo baba abahutu n'abatutsi bavanze bakaza bakagera iwacu ntibizo batera isoni kujya kwivanga n'abavandimwe b'abafurero n'ababembe abatutsi b'i Burundi n'abahutu b'i Burundi bakivanga n'abafurero n'ababembe kugira ngo badusenyere iri iwacu warabibonye bya leta itabara irimo abahutu ikabamo n'abatutsi bakivanga n'abavandimwe bo muri Congo b'ababembe n'abafurero kugira ngo basenyere abanyamurenge rero icyo kintu natwe icyo kutuzanamo ngo tuza turebera umuntu ku isura ngo tuvuge ngo uyu nguyu ufite akazuru kagororotse ni inshuti yacu tugomba kurebera urugero kuri Red Tabara bari bafite amazura agororotse ariko nibo bamaze inka banasenya n'imihani iwacu n'iriya muco wo gutwika iriya ruguru iwacu ntabwo wazanwe n'abakorero n'ababembe kuko muri 1996 abantu bo mu b'imirimba barahunze barazamuka ababembe baraza n'abapfurero bagera mu mihana y'imirimba nta muhana n'umwe bigeze batwika imihana y'imirimba yarashaje amaze akaza kunduka ariko uyu muco wo gutwika waturutse mu batutsi n'abahutu b'i Burundi bari muri Red Tabara baragenda baradusenya tuvuga ngo tugomba kugera natwe ku rwego kudeterimina umwanzi n'inshuti yacu tutagomba kurebera ku mazuru ahubwo twenyine tugakora ubushishozi tukareba uwo dufitiye inyungu n'utadufitiye inyungu aho nibwo nibwo rwego tugomba kugeraho kandi dufatiye urugero ku byatubayeho uhereye 2017 kugeza uyu munsi urakoze cyane reka tugende tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu kubaza kino kibazo perezida w'igihugu cy'u Rwanda ati abakongomani b'abanyarwanda ndetse by'umwihariko b'abatutsi nibo bari kurengana hariya mu gihugu Kisegeti nawe ati abanyamurenge na abakongomani kandi bapfiriye igihugu bari munsi y'idarapo y'iki gihugu kuba aba bayobozi bombi basa n'abari umwe ari gukurura ukuboko undi agakurura ukundi ati aba n'abanje n'abanje bifitiye inyungu ki igihugu cy'u Rwanda bifitiye inyungu ki igihugu cya Congo mu gihe bose bavuga ati uyu ni uwanje undi ati uyu ni uwanje ntabwo turi abaturage b'u Rwanda ngo turavuga ikinyarwanda perezida w'u Rwanda iriya yavuze nambaresha mugeni ni gahunda ziwe yibereyemo kuja muri Congo ariko
ntabwo afite uburenganzira n'inshingano zo kutuvugira, kandi yashaka kutuvugira sibyari bimusaba ikintu kirekire, gusa yari gukurayo uriya mutwe wa Red Tabara yari yaroherejeyo ugataha, kuko yari abikemuye yari yaratuvugiye, ariko ntiyashatse kutuvugira. Kandi aba yarazamuye ijwi igihe bari inshuti na Perezida Tshisekedi muri 2019 na 2020 batarakorogana, ariko 2019 aturuhamwo Red Tabara sinigeze numva imvugo yiwe, 2018 sinigeze numva imvugo yiwe, 2019 sinigeze numva imvugo yiwe, 2020 nta handu twumvishe avuga ikibazo cy'iwacu. Atangiye kukivuga ari uko bakoroganye na mugenzi wiwe, niho atangiye kuza gufata izina ryacagayo akavuga ibibazo byo muri Congo ngo by'abantu bari kubicwa, baza babyita ngo nta maresha mugeni, nareka maresha mugeni. Ibyo ni uko dushaka kutwambika ibara nyine ngo intambara arimo ashora muri Congo agaruke ayidukorere, noneho ase nkaho afite impamvu ihayituma aturwanira. Iyo mpamvu ibonetse ubu nyine itarabonetse 2017, ntiboneke 2018, ntiboneke 2019, ntiboneke 2020, ntiboneke na 2021, ikabije kuboneka uyu munsi ntibamenye, kuko bari abantu bari hariya bagize icyo kibazo. Ayo ni amaresha mugeni, ntareke ibyo ngibyo, wenda arwana intambara nyine nk'umunyarwanda perezida w'u Rwanda wateye Congo. Perezida wacu ari we ugomba kutuvuganira, ni byiza rwose turamushimira, kuko avuga ko abanyamurenge ari abakongomani, imvugo yiwe igatandukana n'iriya muntu uyoboye ingabo zitwica ari we bita kwirajiste, iwe avuga kuko turi abanyarwanda cyo kimwe n'ubu perezida w'u Rwanda, ariko perezida wacu akavuga kuko abanyamurenge ari abakongomani. Iryo ni ijambo ryiza cyane kuko rikura urujijo ku kinyoma cya bita kwira avuga, irya perezida ryo riba rifite imbaraga cyane yumvikana. Ariko ntidukeneye amajambo gusa ngo avuge ngo abanyamurenge ni abakongomani ngo narangiza arekeraho. Icyo tumusaba nk'umukuru wacu w'igihugu cyacu cya Congo ko yemeza kuko turi abakongomani, akandi abyemera kandi aribyo by'ukuri, turamusaba no kuduhesha amahoro abanyamurenge bakagira uruja n'uruza mu mayira yose iyo muri Congo, bakava mu minembwe bakamanuka bakikibubira, nta ngomyi nta wuguye nta wukomeretse, bakatembera mu marejo yose nk'abandi bakongomani bose bo muri Congo. Icyo turakeneye kuko agikora, turakimusaba kandi agishyiremo imbaraga, ategeke serivisi za sekirite kuko zigomba gusekiriza iyo kominote y'abakongomani, azi kuko ihutazwa, azi kuko hariho aba extremiste nk'abita kwira babita abanyarwanda. Irya kabiri ni ikibazo cy'imfungwa ziri muri prizo zifunzwe bazira kuko ari abanyamurenge. Simvuze ngo abanyamurenge bose ntabe, ariko hari abana b'abanyeshuri, hari abandi bantu barengana bagiye bafatwa bazishwa kintu abarenganure. Ariko ijambo tugomba guha agaciro n'umwami wacu tugomba kubwira ibibazo byacu ni Perezida Tshisekedi, ari nawe tugomba gutega amatwi tukumva ibyo avuga, akaba ari nawe dusaba ibyo twumva kuko turenganamo kugira ngo tubirenganurwemo. Ariko ibyo Perezida Kagame w'u Rwanda avuga ibyo ni ukubizima amatwi, ntabwo ari ibyacu bitureba. Azabibwira mugenzi wiwe Tshisekedi niwe bari kuri levi umwe, ariko ibyo kuvuga ngo twebwe ngo ariko araza kuturengera ngo araza kutuvuganira, ibyo yakoze turabizi. Ninshuro avuze ngo azaje kuturenganura, kuko yaba yazaga aje kuturenganura kotinga ijambo
Ministre Alexi yavuze iyaba inshuro aje aza ngo aje kuturenganura twakabaye kuba twararengana ahubwo ikibazo azaza agasiga dukuye ntako twari turi ndekereza kuko aya magambo y'aba bagabo bombi kuri twebwe nta komparezo kuko umwe avuga nk'umutegetsi wo mu gihugu cyo hakurya ufite ibyibararikiye muri Congo ariko undi bakavuga nk'umuyobozi w'icyo gihugu twebwe turimo nk'abaturage b'icyo gihugu tugomba gutega amatwi tukumva ibyo yavuze tukumva n'ibyo tugomba kumusaba mu byo yavuze hari ibyo akora ariko hariho n'ibindi bitarakorwa agomba kudufasha akabikora akabishyira mu ngiro tugatekana kimwe n'abandi bose rero kuri ayo magambo yabo bayobozi bombi kuko nshobora kwemuka urakoze cyane rero reka dusoze ikiganiro cyacu nkubaza kino kibazo ibi byose tuganiriye y'amajwi y'abantu bakomakome mu bwoko bw'abanyamurenge bagenda batwumvisha ko turi abatutsi twakomotse i Rwanda turi abanyamurenge n'ibindi bisa nk'ibyo ngibyo n'igihugu na situasiyo igihugu cyacu kirimo by'umwihariko nk'aho tw'abanyamurenge twumva ibyo ngibyo tubyitwaremo gute uro ngo turi abatutsi numvishije hari umuntu ubishaka ngo abanyamurenge basome ubwoko ngo umwe murenge ngo ni ngo ngo ni umusosi numva ni ya ideoloji ya James Kabarebe yavuze ngo abanyamurenge ni abanyarwanda ngo bagize isoni zo kwiyita abanyarwanda nkiyumvana kandi nabitakwira avuga ngo umurenge ngo ni umusozi wabo w'abafurero ngo twemere tuzatwitwa abatutsi mvuze ngo umunyamurenge ni ubwoko nta munyamurenge n'umwe uhakanira ijambo kuko umunyamurenge atari ubwoko umunyamurenge ni ubwoko hanyuma rero uvuze ngo umututsi umunyamurenge aragira amoko abiri araba umunyamurenge yongera abo mu bwoko bwo mu banyamurenge yongera abo mu bwoko bw'abatutsi umuntu umwe abe mu moko abiri yabaga wenda tutagira abanyamurenge tutashakanaga ngo tugende tuza tujya gushaka mu batutsi tuzana abagore mu banyamurenge wenda twagiye tuvuga ngo turi abanyamurenge ngo tukaba bishwa b'abatutsi ariko twebwe turi abanyamurenge d'appel de mère mugani wa Noel Jan ubwoko umuntu agira ubwoko bumwe nta muntu uzugira mu kabiri nta ubaho ku isi kuri iyi si ya Rurema ubwoko ni bumwe donke ubwoko bwacu turi abanyamurenge ikindi bindi by'ingereka byo kongeraho ibyo si byacu ubundi n'ibindi bihugu nabyo numvishije bageraga abatutsi nabo numvishije bababikuraho bageze kurinda umunyarwanda gusa wenda ibyo birahari noneho ngo ntabibeho ukuntu bamwe iri zina tutsi baryanga bakavuga ngo ni trashe na hutu ngo niryo ryabazaniye jenoside ariko ni mu byizingazinge mu rugunyirire hakurya ho ntacu barabimenyaho baba bafashe uyu munuko twebwe twarambi wandi wacu ariko ntekereza ko abakurambere bacu bari bafite ubwenge burengeye ubwabo twangize izina ry'ubwoko bwacu turi abanyamurenge tudakeneye kandi kugereka ikindi kintu na kimwe turi ubwoko bw'abanyamurenge urakoze cyane rero twaganiriye byinshi amasaha aradufashe wenda kandi twifuza kuganira byinshi ariko reka ngo uyu mwanya hari cyo ntakubajije hari cyo wifuza kubwira abadukurikiye ngo uyu mwanya dusoze ikiganiro murakoze cyane shuti bavandimwe rero mwarimu dukurikiye mu twemerere dusoze ikiganiro cyacu hano twari dufite byinshi twari kuganira kandi tuzagenda tuganira uko Imana izadushoboza rero havugwa menshi hakumbwa beneyo nimba ruko bavuga simbizi tubona rero mu biganiro byacu nk'ibisanzwe mwari kumwe nanje Mas Muizi hamwe n'umutumirwa Manyota tubonane mu biganiro byacu nk'ibisanzwe cyao cyao